nuko muko musaza mwimenyereye kubona umunsi wa gatano kuri radio yacu Kiss FM twategura indirimbo ziba zigezweho indirimbo z'abarinzi bakora akora cyane gose uko muvyumva no muri imvitwa Papa Samuel Gezaho niko YouTube channel yewe yitwa umama n'imvya je gukora indirimbo na Teogene boss babireba umulije twakuze twubaha twakuze dukunda bego no munsi Papa Samuel inguva ari karakoresha cyane gose mu kwenda indirimbo bimbaza mana uheruse kera urakora indirimbo benshi bakoze gutanga n'izisi ariko no munsi Papa Samuel ari karakora cyane gose ukaba utaragira subscribe cyangwa sabone kuri YouTube channel yiwe genda wandike uti Papa Samuel Gezaho wahita ubona indirimbo ziwe zose indirimbo ubona yuko zifite icyo zimarira abantu wowe udakigijwe cyangwa ubugwaye zirakuremesha ariko mvuge nti no murimbyi afite na kurabi komeye cyane na Israel Mbonye yego no murimbyi uye karakoresha mu kino gihe yoba bigenda gute reka tubane dukurikira indirimbo ziwe tumuramushyikira